Ahantu kwahindutse randahamenya. Sani kwa Kagwerara. Ariko abanyamugi ntihatarwa. Akagwera yabaye umukire pe. Oya sha, reka musure, reka musure. Bo, reka ngereyo, reka musure, twari tunamukumbuye. Ase noneho izi nzugi zabo ndamenya. Koko Kagwera ihe. Si abaha bariyora. Ahantu noneho yemwe mwabantu mwe. Oya oya, ahantu haragoye pe. Oya da. Ibintu by'umuntu ari kwireba si nibyo none ibi. Yemwe abaha, yemwe abaha, abakire nabo rwose. Ego ko, ego ko, ego, ndakava mu cyaro, ndakava mu cyaro. Oy, njyewe ndigira mu mugi njyewe. Yemwe, yemwe, yemwe abaha. Karibu. Ni muraho, muraho mbeka we. Bite Mbagwe? Ye. Ah, Amashyi amashongore. Ukomeye cyane Mbagwe. Ii. Amakuru y'iminsi. Yo, rwose twari Ah, dukomeye. musore tube tubakiriye. Ii. Oh, iminsi myinshi. Ubu muri aho turaje. Yego. Ii. Naho ubundi. Mwagize mwe mwicaye. Ii. Nose Mbagwe, amakuru yo mu cyaro, amakwa murimo kuyatera, amakuru y'abase ibishyimbo, ba nyiragashagari, ameze gute na kaka ameze ute? Utarageza aho rero. Ubu dore ngeza ku muhanda. Mbaza umugabo ndavuga kwa Kagwera ni. Abarambwiye ngo iyi nzu ni iyawe. Umva, ndareba mvuga ati Mana yanjye, Mana yanjye. Kagwera aranze arakiza, arakiza. Nanjye rero ndava mu cyaro nizire mu mugi. Naho ubundi bari bakomeye. Bari bakomeye rwose. Sebishyimbo yambwiye ngo uzagere gutya wongere ufate ka gacupa ukamushyire mu cyaro. Naho ubundi rwose amashyi amashongore rwose. Ii. Iyi nawe undi Mbagwe, mutubabariye twaganiriye ariko twibagirwa kubazimanira, none hariho byose ako kunywa, icyo kurya, tubakize iki? Naho ubundi rero ko mureba uko rero nari ndi kugira ngo mubanze munyereke ahantu hari ubwiherero mbashe gusimbukirayo. Naho ubundi Iyi akira agafunguzo rero, nurangiza ugenda umanuke hariya. Aha. Ugikata urabona umuryango wa kabiri. Yego. Noneho uhita ufungura urabona toilette mu. Ariko namwe wazanye ni ibinyamakuru utabishobora. Erega Imana iba yaragize neza. Mboreka ngire nsimbukirayo. Simbukirayo ndagutegereje. Ii. Ambaye si ibi byo kwituma muri wese kandi noneho byo ni ibiki mwa bantu? Ngaho ngaho ibati rihenze gutya bakarishyira kuri toilette. Nyiribande, nyiribande, nyiribande. None si ibi bintu byo noneho ni ibiki? Noneho ibi bintu ndashobora ndamenya ari ibiki mwa bantu? Ngaho nimumbwire rwose. None si ibi bintu noneho? Mana yanjye, noneho none si ibi byo? Ayiwe, ayiwe, noneho ibi binyabizo, iki si ni igisafuriya, ni iki Mana yanjye, ibi si byo ni ibiki none se mwa bantu, none se ko twe twamenyeye iz'ibiti mu cyaro, ibi bintu by'ibisafuriya biteretse ndamenya rwose. Ayiwe, ayiwe, umva rero ibi bintu, oya, ndi kuza nabonye urutoki hano hirya, njye ngiye mu rutoki. Ndagiye, oya, njye ndigendeye, oya, ndayigendeye rwose. Ayiwa, nyiribande, nyiribande, none se ayiwa, ayiwa. Ubwo se agiye he? Ariko hasanga agiye kugura mitiyu wawe, hanze mwibara arabaraza. Bakwe, biri hariya. Ibyo ni ibiki? Urandebera uriya mugabo ra. Ubu ntabwo mubona ko ndi kubona uri kureba nkaho wagira ngo ni inzuki ziri mu mutiba. Bariya ni b'abanyacyaro. Ubwo nawe ndebera. Icyo ngundira urutoki, buriya ukureba urutoki aba ari sawa, nave kwa biriya wese bimeze nk'ibisahani by'abakire, ibintu by'abakire. Nge niyo mpamvu ibintu byo gusura abakire, ibintu byo kujya mu migi, iyi setire nayo mwa bantu mwe. Kosha, biriya ni ibiki byushize hariya? Rwose akoma ngera aho abantu batuye mu mugi mwaranyobeye. Nge ndifashe mazanira ifumbire mu murima ngo ntabwo mushaka ifumbire. Nakumira. Oya, ifumbire kiki? Eh? We uriya ni ifumbire? Na ifumbire sha. Okay, noneho riterura urijyane iwanyu. Nta fumbire ryawe dushaka. Ariko rero nama mbese ngende kubaha ifumbire hano mu rutoki. Eh? Sinzi ibintu murimo si nibi. Vawe sha. Wigize umukarani wo kuza utuzana ifumbire uri dushyira mu murima. Wacha sha, ndimo kangangejeho. Nge muraza mungangisha ikiwana. Ikinda kirobora. Murandobora. Rero mwana, Ati, sibyo? we. Niba uri umuntu ukunda Urabana. amahoro, niba uri umuntu ukunda amahoro, kuko biriya bintu urabiyora ntubiyora, vuga tuyoge magazi none aha ngaha. Kunda tuyoge magazi, kuko ngiye iyo ndi kumwe na petit frere wanjye, imba numva ameze nk'umuntu ufite imbunda. Ubwo ngiye ko mundeba ukunderekere rero. Umva we, uratuze. Umva we pete mwitonde. Eh? Umva, umva tukubwire. Njye na petit frere wanjye twagwanye urugamba, igifaru kirapfa. Njye na petit frere wanjye turagisunika. Yakeka weho rero utari akantu kanini ku buryo watunaniza, turagutonora nk'imyumbati wowe. Ariko mva Respo, uyu muntu woroshye nk'igare ni ukumutera uruhoho, turamutera. Njye mureke nambabwira, urumva twe mu cyaro twarihangaye dukura indege igeze ku musozi witwa Karabutaka, mwange mukunde. Okay. Rubebe mu ijuru twarayikuruye twebwe. Okay, ndabyumva neza. Ni byiza kuko njyewe wanyifatira ukambwira ibyo ngibyo. Yego. Asa na petit frere wanjye wamubwira ibyo ngibyo. Niba yakagejeje bikurebe man. Umva man, ahubwo mubireke ibintu tubyoroshye, mutazana ibintu bya fake. Umva petit frere, niba yanze kubiyora, reka tumucurike tumucurungura yumve uko abaye. Sha, inde mwe muraza munganga gute? Korera akazi man. Inde nye muraza munganga gute sha? Ngende igende. Kagendere ku ngo kugarazwa n'umuyaga. Umva petit, twe karate twazigiye mu kimoteri. Hagarara ngwereke. Niki? Hagarara ngwereke. Ayiwe. Umva Respo, uzi ko apfuye? Aragapfa agasangira itabi abagize. Umuntu wapfuye aba afite inda imeze gutya, reka ngo ubitemo yino suka sha.